we bamujyanye he? Ariko si umuhungu ko akomeje kukurwanya ni ukubera? Ese uko uramukurikira? Wamukurikira ukamenya hehe ko ndi kubonana ntazi naho Ko nawe bahita bagutwara. Oya, tubanze turebe ko twatabara buriya mukobwa muri papa. Kubura abantu babiri rwose ubu ndabikora. Ntibibazo. Wihuta vuba. Ati bariya bahungu. Sobako ryishera. Allo. Nicongereza ntabwo wibesha rwose. Nanje ubu ngubu ngiye kwa Pasiteri Rwenderi nyine. Ndagiye nyine ngatsengere. Ntuzure umwuka, uzi ko muri izi minsi si ibintu by'agakiza ari byo. Data we. Waje rwose umeneke wamaye. Umva. Ahubwo se nta nawe ndi kubona se muri iri shyamba mwana? Tujya kubashakira muri ishyamba. Ngo ni mu ishyamba, ngo ni hano mu ishyamba niba bamuziritse, niba bagize gute, ntabwo mbizi, kuko telefone impamagara ibwiye ko musanze mu ishyamba ryabo. Ishyamba ringana uku? Dore, dore, dore. Ayiga mani. Kandi arinde nababwira abakobwa banjye, niba nzajya nagendana nawe, niba nzagira gute, nzabizirika ku kirenge, ibyo byaranyobeye. Bamukura. None reba na Budorogo nawe cya gihungu kiramujyana. Ubu se ndasenga amasengesho y'iminsi ingahe kugira ngo nibura wende na Budorogo agaruke? Ayiga mana, n'ubu ufata y'iminsi 3. Mbaye ntabona uwase, none na Budorogo nawe baramujyana. Ninjye usigaye kujyana. Umva, ca hano, nyure hano. Ari izikari ngaba bariya, izikari ngaba bariya. Ahubwo se bariya abagabo bari kumwe nabo ni bande? Cyangwa papa nibo bamushimuzi. Genda gakeye. Bakanyigiriza umwana, bari bakanyigiriza umwana, none najya hehe? Tuza kureba bose tubona bakwiruka. Bose bose rero umukobwa ngo byagenze bite? Bose umeze ute? Ahubwo tugende, twari twakubuze. Haguruka, haguruka, haguruka. Ngaho mbwira, byagenze bite kugira ngo ubure aha? Uzi ko nagusabye uruhusa ngiye kureba wa mukobwa nakubwiye? Ndetse nyuma yo kubonana nawe kutahise utaha? Nagezeyo nsanga asa nk'umuntu ukorana na madayimoni, nibwo kumucika ndirukanka ndaza ndyama aha ngaha. Umva. Ko wagira ni umusazi. Umva nyine. Mba hejuru nta kumanyura. Biri hanze, biri hanze. Biri hanze. Biri hanze, wabaye ikimwa. Nsubireyo hari. Umva nyine, uri hanze. Umva nyine nkubwire. Ariko watuza nkakubwira ibyo njya kukubwira. Tuza, tuza, ariko umva umeze neza, ariko tuza. Tuza. Ese mwayijana? Ngwino hano nkubwire. Mwayijana? Ngwino hano nkubwire. Ngwino hano nkubwire, ariko. Bari nkubwire. Mana, ndabizi ko ushobora byose, uyu muntu muturishe. Kandi wose papa amaze iminsi ari kubitubwira, wasanga atari cya gihungu ngo ni Ruhara. Birashoboka ko ari wa muhungu Ruhara. None se aba bagabo bo byagenze bite, mwa bagabo mwe? Mbaze njyewe nari kugenda mu nzira, numva umuntu uri kuvuga we beretse nkwereke, beretse kuramo. Mpita ndumva, mpita ngera hano ngaha, nsanga umukobwa aryamye hano ngaha. Rero ndi kumubwira nave hano atahe. Wa munwa gwawe wari ugiye kumvugira, nyobeye kwivugira ukuntu bigenze. Njyewe ngeze hano nsanga uyu musaza ari kumwe n'uyu mukobwa wawe. Noneho mu kumusanga hano njye ngize ngo bagiye kuryamana kubera ko nsanze afite ubwoba. Ubwo noneho njye kubafata ndavuga ni rero umukobwa mbona nyine muziho ko ari uwawe rwendere, ndavuga ni ntabwo bamuhohotera ndi kureba. Byashoboka ko uriya mukobwa ashobora kuba akorana na Ruhara, kuko nkimara kugera hano mpise mbona umuntu umeze nka Ruhara ari kwirukanka. Njyewe iri ni ishyamba nakuriyemo, sinigeze guhuraho nawe ra. Ubwo njyewe iri shyamba narikuriyemo ririmo abadayimoni benshi, yuko menyeranye nabo njyewe. Ariko kariya gasore gafite sipidi, kano kataye isengeri cyagiye kankubise hasi. Ni agasore kagakara keza, nuko nyine arakazimo sha. Birashoboka ko uwo musore ari Ruhara, kandi ibyo uvuze koko nibyo. Uwo mukobwa ashobora kuba ari gukorana na Ruhara, kuko amakuru ndayafite ko hari n'abakobwa bishoye muri izo ngeso mbi. Rero muzehe, yego, wakoze kuntabarira umukobwa. Yego, Imana izaguha umugisha. Himbazwe. Pasiteri Rwenderi ngusabiye umugisha utagabanyije. Nawe musore, wakoze, Imana iguha umugisha. Kuba wampamagaye kwari ugukiza ubuzima bw'umukobwa wanjye. Rero reka mbashimire, mwakoze cyane. Ariko umukobwa ngiye kumujyana mu rugo. Umwami Imana azakugenda imbere, kandi nagusaba kugira ngo uyu mugisha ukoreye Imana izawugukubire kabiri. Ubonye n'akanya wazaza ku misiyoni tugafatanya gushima Imana kubw'iki gikorwa ukoze. Mana nzi ko ushobora byose, kuri umunyembaraga turisha uyu muntu tujyane iyo ngiye. Urakoze data. Rero wase komera, wageze mu maboko ya papa wawe. Hariya ngaho muze tugende, ubundi tugerageze dusenge cyane, kuko na Budorogo uko biri kose ako gasore niko kamujyanye, kandi nawe nizeye ko tuzamubona. Sawa, mwakoze. Yego, Imana ibarinde. Yego. Ariko nisebera nanjye uzanzirikane rero ugira ko uzangenera. Yego sebe. Sawa, nta kibazo kandi. Yego. Uzi ko ari umusirikare uri kujana uko wiboneye ngo utumure kano kanya jewe. Uzi ko njyewe ndi umusirikare buriya. Ariko si wakwitwara neza. Twara. Ariko uri kubona uzi ko ubu uri gufata uko wiboneye, uramuzi we. Uranzi neza. Ndakuze uwo Cyangwa uyu uri umusirikare ndabizi rwose, ndanagutinyaga.